Amahoro ndakwinginze. Ni ukuri Data, turagushimye Mana ko waturinze, Mana watinze zitaho kurindwa Data. Ni ukuri Mana, ni ukuri Data, twararebye turacumura, turatekereza turacumura, nyaguhora ku ngoma. Ni uko ariko twaje imbere yawe Mana, ni ukuri ducishije, duciye bugufi Mana, ni ukuri dupfukamije amavi y'umutima n'ay'umubiri, utubabare kandi ngo twese dutunganye Mana. Ni ukuri Mana, ni ukuri Data, bashiki bacu Mana baraha Mana, ni ukuri Data, bakuru bacu baraha Mana, ni ukuri Data, ni ukuri Data, n'abarumuna bacu baraha Mana, ni ukuri Data, wuje abera ndakwinginze Mana, ni ukuri Data, ngo ubane nabo Data. Ni ukuri Mana, ni ukuri Data, nkwete Mana, ikinyamakuru Jiberi TV Mana, Mana ngo ukere igitungane witeka Mana, ukereshe amaraso yawe amenekeye Golgotha Data. Data wera wo mu ijuru, ni ukuri wera wo mu ijuru, ni ukuri Mana, iki kinyamakuru Mana, witeka umanuke ugishigikire Data. Data, Data, ni ukuri ujye ukoresha Data, umushigikire Mana, mwongerere Mana, ni ukuri imbaraga Data, mwagure Mana, ni ukuri mwagure imbago nk'uko yaguye Yabesi Data. Witeka Mana ukomeye, Mana ukomeye, Mana igira neza, amagufwa atentebutse Mana wongere yasubize imbaraga Witeka. Ayo Witeka Mana, ni ukuri bashiki bacu Data, ni ukuri Data, bagiye kwambika imisozi Mana, ni uko bazamuka indi Data. Ni ukuri Data, wije weragiye guhura n'ibyuma byakozwe n'abana b'abantu Witeka. Ni ukuri Mana, bongerere Mana, ni ukuri Mana Witeka, bongere Mana, ni ukuri Data, bashitse mu rugo amahoro Mana. Ni ukuri Data, nitwongera gusubira amahoro tuzashima izina ryawe, tuzashima urukundo rwawe Witeka. Ni ukuri Data, barinde abagabo b'ibigoryi Data, Data, barinde abasore b'ibigoryi Data. Ni ukuri Data, ni ukuri wera wera wo mu ijuru, ni ukuri n'abasore Mana, barinde abakobwa b'ibigoryi Mana, barinde abakobwa b'ibigoryi Mana, mu izina rya Yesu ukomeye Imana igira neza. Ni ukuri ndacyaha imyuka mibi y'abadayimoni. Izina rya Yesu Kristo. Ni ukuri abiyoberanya Mana, ni ukuri bose ndabacyashye, abasore b'ibigoryi biyoberanya mu mwuka Mana, ndabacyashye mu izina rya Yesu, ari wowe Witeka, Witeka Mana. Ni ukuri Data, n'abakobwa Mana b'ibigoryi Witeka, ni ukuri Data, mbabyahishije imbaraga zawe, mbabyahishije imbaraga z'umwuka wera, ari wowe Witeka Mana. Mana ikomeye, Mana igira neza, wongere tugire neza, wongere turengere, wongere urengere Mana. Ni ukuri Data, n'uyu musore Cyuzuzo Data, Gilbert TV Mana, umurengere Mana, ari wowe Data buja, Data buja wera. Ni ukuri mama Mana, ni ukuri Data buja wera, ni ukuri Data, ndakwingize Mana, ni ukuri imiryango yacu yose yirengere Data, aho iva ikagera Mana, ni ukuri yirengere Data, ngo twicare aha ngaha, ni ukuri turengere Mana, kandi n'abaje kuri uyu musozi barengere Data, kandi urengere n'u Rwanda rwacu Mana, na perezida wacu Mana barengere Mana, amatorero n'amakora Mana, ni ukuri n'amakorali Data, n'abavuga ubutumwa barengere Data, kandi n'abadukurikiye Witeka nabo barengere Data. Ni ukuri Data, singutotesheje amagambo nk'ugutegeka, gusaba iki byinshi ukabitera ubuntu, bisabye nizeye izina ryawe Yesu, amen. Amen. Imana Ndorumenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifate uko nari, werekane uko ndi kose, nifate uko nari, ndondorera uyu mutima niwo ushobora kugaragaza kugaragaza zirimo mu bwihisho bwawe, kugaragaza ibirimo mu bwihisho bwawe. Maze rero cyanyuma, cyanyuma, Haleluya. Amen. Aya masaha tugiye gukorera tugiye gukorera umurimo w'Imana mu murenge wa Bweramvura, mu umurenge wa Jabana, akagari ka Bweramvura. Murabizi imbere y'Imana ni ahantu hatajya hapfa gukinishwa. Umuhanzi umwe niwe wavuze ngo nawe kugira ngo nanjye twumvikane. Umuhanzi umwe niwe wavuze ngo nawe usenga akina, kandi aho ukandagiye uzakandagire wumva ko urimo urasenga. Mu kuva ibice 2 umurongo waho wa mbere, Imana ibwira Abisiraheli. Yabwiye Abisirayeli arababwira ngo igihe mwazengurukiye umusozi kirahagije. Nubwo turavuga ngo tuzenguruka umusozi wa Seyiri, biravuga ngo igihe mwazengurukiye uyu musozi kirahagije, nimucyamike. Aya masaha natwe ducyamikiye hano kuri uru rutare rwa Bweramvura. Umurongo wa kane aravuga ngo Uwiteka abwira ati igihe mwazengurukiye umusozi kirahagije, nimucyamike mwerekeze ikasikasi. Haleluya. Ushobora kuba umaze igihe kinini cyane uri ku musozi, ushobora kuba umaze igihe kinini cyane uri ku musozi w'ikigeragezo, ariko iki ni cyo gihe cyo kugira ngo ubwire ngo igihe umaze uzenguruka kirahagije, kandi igihe wirukanye iki ni wo mwanya kugira ngo nawe wumve Imana mu mutima wawe. Danieli ibice 10 umurongo wa 12 havuga ngo Danieli mugabo ukundwa haguruka weme kuko ndi Imana igutumyeho. Aya masaha nawe Imana igutumyeho. Nge Gilbert TV utabona ndimo nakubwira ibi ngibi ngo ugire ngo nuko naje hano hari ikintu nshaka, ubwo ndashaka kuvuga kugira neza kw'Imana. Haleluya. Amen. Ushobora kuba umaze igihe kinini cyane Imana itakumva, ariko akaba ariko kanya kugira ngo Imana ikumve. Haleluya. Amen. Igihe twazengurukiye umusozi kirahagije. Imana yibwira Daniel ati Daniel mugabo ukundwa haguruka weme kuko ndi Imana igutumyeho. Aya masaha ushobora kubona yuko turimo twicaye hano, ariko akaba ari cyo gihe cyo kugira ngo natwe Imana gusenga kwacu ibashe kumva aya masaha. Njye mugiye kubana kuri kamera dufite Imana Gilbert, ndi kumwe na bagenzi banjye tugiye gusenga Imana muri uyu mugoroba. Ngiye gusengana na Patrick, ngiye gusengana na Ishimwe, ngiye gusengana na Beni. Ariko aya masaha turi gusengana nawe urimo uradukurikira kano kanya, ugize igitekerezo cyangwa se icyo watubwira, byaba byiza cyane kuko nawe ijambo nirigufasha uce bugufi mu mutima wawe, wumve yuko gusenga kwawe kutarapfa, kutaraba ukubusa imbere y'Imana. Kandi aho ukandagiye hose barimo barasenga, ntibikabe ubusa ku buzima bwawe. Kwatura ntago ari ukuvuga ngo ni uko twavuga ibyo twakoze, ahubwo buri muntu mu mutima we ace bugufi, abwire Imana ikimurembeje, abwire Imana ikibazo afite. Ariko yatabaye Saduraka na Meshaki na Abedenego bari mu itanura ry'umuriro. Kuki wumva ko aya masaha wowe itagutabara? Munyarwanda ukurikiye Gilbert TV, ndagira ngo ubwire ngo icyifuzo cyawe niwizera, ndagira ngo utangarize yuko iri sengesho ritarabitwusa ku buzima bwawe. Haleluya. Amen. Ezekiyeli 3:7 umurongo wa 6 aravuga ngo isi ikimara gutigita buri gufwa risanga irindi. Haleluya. Amen. Ikibazo ufite nusenga Imana wizeye, nzi yuko Imana yavuganye na Danieli, ikavugana na Isaya, ikavugana na Aburahamu, nzi yuko nanjye aya masaha hari ikigiye kunkorera. Igihe nazengurukiye umusozi kirahagije, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo nanjye nyamike. Ese uracyamika uri uwuhe? Ese wowe udukurikiye, aho kwizera kwawe uragufite? Ndagufite. Ndagira ngo ubwire ngo kwizera kwawe niko kugiye gukora kuba kwagukemura ikibazo ufite. Utuyobora mu ndirimbo. Kandi yangize umutware, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru nimo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru niwo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Imigisha yo mu gakiza k'Imana, kubw'ubuntu narayihawe, nayihawe mu gihe nihanye ibyaha, imbere y'Umukiza Yesu. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, Umuriro w'ijuru nimo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Nejejwe n'Imana mu mutima Oh, Yesu Kristo. n'umuriro w'ijuru niwo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Umukiza niwe wankuye mu ishyamba, nsigaye mba mu murima we, no kubw'imvura n'izuba byo mu ijuru, nshobora kwera imbuto ashaka. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru niwo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru ndimo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Ubugingo niza nahisemo n'ubwo gukorera Umukiza Yesu. Kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu, ku mukristo wese w'ukuri. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru ndimo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru ndimo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Sinari nzi ko wangirira neza utya, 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 warakoze Yana. Sinari nzi ko wangirira neza utya, sinari nzi ko wangirira neza utya, warakoze Mana. Amina. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Tugiye gusomana ijambo riri muri Yesaya ibice 38, turahera ku murongo waho wa mbere. Muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa. Muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa. Nawe ushobora kuba umaze igihe kinini cyane uri mu kigeragezo. Ushobora kuba umaze igihe kirekire cyane ufite ikigeragezo gishobora gutuma ushobora kuba urwara, ariko Imana ikwibuke nk'uko yibutse Hezekiya. Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga. Amusanga aramubwira ati, Maze bitewe n'ikibazo yari afite, maze Imana imutuma umuhanuzi, arangije aramubwira ati, Tegeka iby'inzu yawe. Maze umwuka aramubwira ngo genda umubwire ngo tegeka iby'inzu yawe. Nawe hari igihe Satani arimo aragusanga muri aya masaha, hari igihe Satani arimo aragukoresha akubwira ati ntibizasohora, akubwira ati ntuzasubizwa, akubwira ati gusenga kwawe ntikumvikana, akubwira ngo igihe umaze ku musozi ni icyo ngicyo, ngo kandi ntuzigere usubizwa. Ariko iri ni ijambo nkuzaniye riri muri Yesaya 38. Kuko utazakira aho ugiye gutanga. Ikigeragezo umazemo igihe Satani arimo aragushaka, agashaka kukwihebesha, akubwira ngo ntabwo kizasora. Ariko iyi saha, uyu munota, ni igihe cyo kukubwira ngo igihe umaze kirahagije, kandi igihe umaze uri mu kigeragezo, uyu ni wo mwanya wo kugira ngo Umwami Imana yongere agutumeho. Nuko Hezekiya yerekera ivura atakambira Uwiteka ati, Nuko nawe uri kuri uyu musozi turiho turasengeraho, nawe ndagira ngo utangarize ngo tangira usenge irindi sengesho risa ku buzima bwawe, tangira usenge bundi bushya, kuko igihe umaze ku musozi kirahagije. Ndakwinginze Uwiteka, uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye. Maze nagira ngo ubwire ngo hindura isengesho. Niba wasengaga werekeje ivuye, hindura isengesho, hindura uburyamo, nurangiza utakambira Imana, kuko ndabizi nuyitakambira wizeye, nuyitakambira urimo neza, nzi yuko iragusubiza. Ngakora ibishimwa imbere yawe. Nuko Hezekiya ararira cyane. Maze nawe ndagira ngo nkusabe, ndagira ngo nkwinginge, takambira Imana mu kigeragezo urimo, takambira Imana aho ubona utagenze neza, nurangiza kwizera kwawe, aho niho Imana iragusangira ikaba yagusubiza. Tugeze kuri 4. Maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti, Maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti, Subirayo ubwire Hezekiya uti Uwiteka Imana ya sogokuruza. Nawe ndagira ngo nkusabe ngo Imana yongere igutumeho wa muhanuzi yari yaragutumyeho, kugira ngo ba bantu bose baguhanuriye muri kumwe bazavuge ngo koko wa muntu yasengaga Imana. Dawidi iravuze iti, Umva uko Imana ivuze aya masaha. Numvishe gusenga kwawe. Numvishe gusenga kwawe. Mbona n'amarira yawe. Mbona n'amarira yawe. Kubaho kwawe. Kubaho kwawe. Nzongeraho indi myaka 15. Nzongeraho indi myaka 15. Haleluya! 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 Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ikigeragezo umazemo iminsi sinzi uko kingana, ikigeragezo umazemo igihe sinzi uko kingana, ariko ndagira ngo utangarize itangazo rivuga ngo igihe wazengurukiye umusozi kirahagije. Iki ni igihe cyo kugira ngo nawe ucyamike, kandi kubaho kwawe Imana yongereho indi myaka 15. Kuri 6 haravuga ngo kandi nzagukizanya n'uyu murwa, bakize umwami wa Ashuri, nzawurinda. Rekeraho. Kandi nzagukiza umwami wa Ashuri muri uyu murwa. Nawe Imana irebe nirangiza yimanukire. Kubaho kwacu yongereho indi myaka, uduterera agakorasi gakeya, unadusengera tunasoza ishimwe. Tuzahora tugushima Mwami, iraguhamagara wanga kwitaba, irambura amaboko wanga kuyihobera, yuguruye amarembo wanga kwinjira, uzisobanura iki ku munsi w'amateka? Iraguhamagara wanga kwitaba, irambura amaboko wanga kuyihobera, yugurura amarembo wanga kwinjira, uzisobanura iki ku munsi w'amateka? Iraguhamagara wanga kwitaba, irambura amaboko wanga kuyihobera, yuguruye amarembo wanga kwinjira, Bisobanura iki ku munsi w'amateka? Nta muyaga, nta shureri, nta masasu yambuza gukorera Imana. Have Satani wintera ubwoba, kuko uwankorera ntagasinzira. Nta muyaga, nta shureri, nta masasu yambuza gukorera Imana. Have Satani wintera ubwoba, kuko uwankorera ntagasinzira. Amina. Dusenge. Uwiteka Mana nziza, umukozi w'umuhanga nyagora ku ngoma, turakwinginze umugoroba nk'uyu nguyu nyagora ku ngoma, natwe turebe kandi turebane amaso y'imbabazi nyagora ku ngoma. Turakwinginze nyagora ku ngoma, turebe kandi twishimire, natwe twageze ku rutare rw'Ibweramvura. Turagushimye nyagora ku ngoma, nta gikuba cyacitse hagati muri twebwe, kuko twaje turacyari bazima, turacyahumeka umwuka w'abazima. Nyagora ku ngoma rero nyemerera uko twazanye hano ngaha, buri wese afite ikimugenza kandi afite ikimubabaje. Nyagora ku ngoma, nyemerera uhaze kwifuza kw'imitima yacu, nyemerera icyo tugusabye buri kimwe cyose ugikorere kwiyubahisha. Tugusabye twizeye mu izina ryawe Yesu, amen. Mana nziza, Mana ikomeye, turakwinginze Mana, turi hano imbere yawe, waturinze uduha imbaraga zawe, uduha gukomera kwawe. Mana wadufashije, Mana mu byo twari turimo, Mana waturinze uduha umwuka wo kuvuga, uduha ibyo kuvuga. Ibi byose nta n'umwe wari uzi ko wabivuga, nta n'umwe wari uzi ko ni imigambi yawe. Turagusabye tukwizeye, uduhe imbaraga zawe, twongerere ubushobozi, uduhe kurama. Mana turakwinginze, tukweretse Mana ibyo dukora kandi utwongerere ubushobozi, utwongerere Mana turakwinginze, kandi Mana turagusabye tukwizeye, utwongerere ubushobozi mu byo dukora, Mana utwongerere impano mu byo dukora. Turagusabye tukwizeye, mweretse inshuti zanjye zose ziri hano, Mana uzirinde, uzihe gukomera kwawe, Mana uzihe imbaraga zawe, Mana ubahe kwezwa, ubahe gukiranuka, mu izina rya Yesu Kristo turakwinginze, amen.